Yesu ashimwe Benedata tubahaye ikaze kuri munsi wa karindwi iminsi icumi Imana yaduhamagaye kuba imbere yayo gusenga ndizera ko Umwami Imana agumye kukuganiriza mu minsi yose itambutse kandi ugumye guhabwa umugisha aho mugeranye Imana ibishimirwe ibyo amaze kumurika Yesu Kristo aberwe icyubahiro imbaraga amaze kukumanurira ukazibona tubiha Imana icyubahiro ariko nawe ugitegereje ukumva nta hari ahantu ugifite gap ndakubwiye ngo umwiringire umwizere we arakitegwe kutugirira neza arakitegwe kukugirira neza kandi iyi minsi iri inyuma abasha gukora uko utabitekereza rero duhawe muhawe ikaze reka tujye imbere y'Imana dushime kubwira iteraniro kubwo umwanya wo gusenga turi imbere y'Imana mana turagarutse kandi tugushimiye iminsi itambutse itandatu yose udushoboje turi imbere yawe ariko ijambo ryari tubwira ngo buri munsi utugenera ubuntu budukwiriye n'uyu munsi wa karindwi turagushimiye tugushimiye the whole package irimo imbaraga zawe irimo ubuntu bwawe irimo ukuri kwawe irimo ijambo ryawe ushaka kongera guhishura imitima yacu kugira ngo Mwami Imana izi mbaraga turiho dusaba izi mbaraga dusenga ngo zuzure ubuzima bwacu zirisheho kwimanifesta mu buzima bwacu tuzarangiza iminsi tutavuga ngo iminsi twayirangije tutavuga ngo igitabo chapitre 10 twakirangije ahubwo tuzayirangize dufite ibimenyetso by'ibyo wakoze mu buzima bwacu Mwami ibyo turabitegereje turabitegereje uyu munsi uranone turagutegereje udusange utuganirize uganirize buri muntu ubane na buri muntu kandi mwami turakwingize utwambike n'imbaraga zo kugira ngo n'iminsi isigaye tugumye kuba imbere yawe no kugutegereza urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen turakomeza Jeremiah adufasha mu ndirimbo kugira ngo tugumye kuba imbere y'Imana itushaho kugufasha kuzamura imitima yacu tutegereze kumva ijambo ry'Imana Imana iduhana umugisha cyose nkeneye uri cyose nkeneye nasanzuru kuri uri nyir'ubugingo Byose nkeneye uri byose nkeneye nta kindi tuzakora nta wundi wowe Byose nkeneye uri byose nkeneye Sons haru kuri uri nyirubugingo byose nkeneye uri byose nkeneye nta kindi tuzakora nta wundi atari wowe Tugumane, tugumane, Yesu none kure yawe, hakiru mutima wanje, mwami. Unyuzuzu muka wawe, ngiri tuze muri nje, Yose, nyiri muri isi.
Yesu nune kure yawe akirumu tima wanje mwami unyuzuzu muka wawe ngiri tuze muringe ibihe byose Niri muri si tuku mane itika mavuta nimbamo mavuta Rekimbaraga zunu kawira zizeho mavuta ne bamu mavuta ne bamu Rekimbaraga zunu kawira zizeho mavuta ne bamu Rekimbaraga rekimbaraga zunu kawira zizeho mavuta Kimbaraga zunu kawira zizeho mavuta ne bamu Kimbaraga zunu kawira zizeho mavuta bavandimwe mu magambo Imana yatuganirije ku munsi wa gatandatu nk'uko mubizi dufata umwanya wo gusengera mu cyifuzo kimwe cyangwa bibiri mu magambo Imana yatuganirije mu munsi wabanje mu gice cya gatandatu hari byinshi Imana yavuganye nawe kandi kuvugana nawe mu buzima bwawe ariko hari umurongo nifuza ngo tugarukeho tusengeremo na ushobora kumya usenga n'ahandi hose Imana iza kuzamura mu buzima bwawe ariko ku murongo wa kabiri mu gice cya gatandatu ngo abo 12 bahamagara abigishwa bose bati ntibikwiriye ko tureka kwigisha ijambo ry'Imana kwicara ku meza tugaburira nuko bene data mutoranye muri mwe abantu 7 bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge tubashyire kuri uwo murimo umwami Imana atugirire neza muri buka mu minsi yabanze umushumbara amagambo yagarutseho cyane situ ku munsi wa gatanu ngo Imana igiye kumanura impano hagati muri twe ngo twitegure kidi impano hari platform yaho zigiye gukorera ariko icyama mwene data icyama wowe nanjye izi platform zikahaba twuzuye umwuka wera ababigishwa bagiye gutoranya abagomba kubashyigikira mu mirimo itandukanye yindi itari yo kuvuga ijambo ariko dore indication cyangwa icyabayoboraga ngo abantu 7 bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge Imana idufashe iduhindura amateka mu buzima bwacu mu buzima bw'itorero Omega abantu twiprasa mu murimo umurimo ari wo bose tuwujyemo ariko twuzuye umwuka wera buri muntu wese ugira icyakoraho agikoraho yuzuye umwuka wera
biratangaje ko nta kindi nta indi kriteri bagendeho usibye abuzi umwuka wera oh dusaba umwami imana kuba abuzi umwuka wera mbere yuko tugira icyo gikoro cy'ubwami bw'Imana mbere yuko ikintu cyose ushinzwe sinzi icyo ushinzwe ushobora kuri muri technique ushobora kuri muri projection ushobora kuri muri protocol ushobora kuba muri rimbye ushobora kuri muri security ushobora kuri muri covid team ariko nubwo utavuga ijambo ababigishwa batubwiye ngo nabare bari bagiye gufasha mu mirimo yo kwita kubigishwa bakemura ibibazo by'ubuzima busanzwe ngo indicate bagomba kuba bafite umwuka wera kuzura umwuka wera ntabwo ari ibyo bashumba gusa ntabwo ari ibyo abigisha gusa ntabwo ari ibyo abayobozi b'amatsinda yacu ni ibyawe nanjye twese dufite kugira uruhare ku murimo w'Imana dusabe iyi minsi Imana iri kuturamira imaragaza umwuka wera mwene data ntitubirengagize ngo tugire umurimo dukoraho tutuzuye umwuka wera niba tujye twicekinga nduzuye ese ndi kubibabuzi bw'umwuka wera mwami turi imbere yawe wowe uri kumya kutuyobora muri iki cyanditswe ukatuyobora muri aya magambo chapitre ku yindi ukagumya ugaragara icyo umwuka wera abasha gukora mu buzima bwacu ariko uyu munsi kubwo umwihariko wongeye kuduha warning wongeye kuduha avertissement ngo watch out twitonde tutagira ibyo tuzaho tutagira ibyo dukoraho tutagira ibyo twakwiyangajamo nyamara nta mwuka wera uri muri twe mwami ndakwinginze uratuzi twese uzi buri muntu wese uzi ubuzima bwacu uzi amatsinda yacu uzi ministries zitandukanye uzi amadepartement atandukanye ariko mwami iyi minsi ntirangire ngo tuzakomeze tugukorera nk'uko twigeze kubigenza tuzakomeze gukora twirengagiza tudafite tutari mu buyobozi bw'umwuka wera ngo dukore ibintu nk'ibisanzwe uturinde ibyo mu izina rya Yesu Kristo turagusabye mwami ntubyemere ari ku bato ari ku bakuru mu mirimo igaragara itagaragara igaragara ko ari imirimo iri just straightforward ariko ni imirimo igaragara ko ikorerwa ahantu benshi tutayabona mwami uhe buri mutima uhe buri muntu kwigenzura ku making sure ko ibyo dukora byose tubikora twujuje umwuka wera kuko nicyo kintu dutegerejeho nicyo kintu twifuzaho iyi minsi karangira ukatubwira uti narabinewe nabibabwiye nagira ngo musobanuke icyo umwuka wera abasha gukora mu buzima n'imbaraga z'icyo zishobora gukora ariko kugira ngo namwe nimushyire maboko yawe ku murimo wanjye mutuzuye mwami turabigusabye turabigusabye buri muntu wese mu giti cy'uko ari kukubwira ariko turabisabye nk'itorero rya Omega kandi turakwinginze tunabisaba kubwo itorero rya Kristo utwemerere ntidukinishe umurimo wawe ntitwinjire mu rugo dushaka ntidushyire amaboko mu murimo uko dushaka ntidukorere ibyitwa ibyawe uko dushaka udushoboze tubikore twuzuye umwuka wera mwami ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen mwene data rero reka ukomeze utegereze uko Imana agiye kukuganiriza mu ijambo yaduteguriye mu gice cya karindwi Imana ibaho umugisha Yesu ashimwe mwiriwe neza uyu ni umunsi wacu wa karindwi w'amasengesho ejo twarangirije ku ntangiriro ya Stefano amaze kwemeza abamugisha impaka abitewe n'umwuka wera yuzuye umwuka wera ngo bananirwa guhangana n'ubwenge bwe n'imbaraga za mwuka wera ibyo ngibyo bikubwire mwene data ngo umwuka wera atanga ubwenge umwuka wera arahishura umwuka wera atanga gushira amanga umuntu akavuga atinyutse abamurwanya imana yacu idufashe cyane ijambo ry'imana riratubwira ngo ntimuzagire ikibazo nimugere imbere y'abababuranya ngo kuko a l'instant même mukihagera ngo nzababwira icyo musubiza abo bantu izi ntumwa rero iyo babaga batangiye kuzigisha impaka umwuka wera yarasukumaga uko ijuru rivuga akabahereza ibyo kuvuga rero umwe ne data ntibikagutangaze ko kenshi wiringiye imana kenshi cyane ni wizera imana hamwe na mwuka wera n'imbaraga ze uri husaba ntabwo uzajya ushakisha amagambo ibikwiye ibisobanutse ibitsinda kandi bigamburuza abantu uzahabwa kubivuga kubw'icyubahiro cya Yesu Kristo. Chapitre rero ya karindwi iravuga iki? Chapitre ya karindwi iratubwira nyine Stefano yatangiye kwiregura yatangiye. Ariko noneho umutambyi mukuru aramubaza ati ibyo niko biri koko? Ese ibyo bintu uvuga urega twakoreye Yesu uko kuntu uvuga niko biri koko abamuhaye kuvuga mwibuke mu minsi itambutse nigeze kubabwira
kubyerekeranye ba Petero na ba Yohana iteka bahabwaga kuvugira Yesu kuvuga impamvu z'ibyiringiro byabo si n'igitangaza ko Petero ariko yavuze ngo yuhora witeguye kuvuga impamvu z'ibyiringiro byawe ku muntu uri bukubaze iyo wuzi umwuka ntabwo uburi icyo usubiza ntabwo urya indimi ntabwo urya amagambo icyambere wuzura umwuka wera ugatinyuka ntabwo utinya abantu bitewe ni urwego rwabo par contre urabubaha kuko kuzura umwuka nibivuga gusuzugura ubaha bakuri imbere bitewe n'urwego rwabo ariko ushira amanga yo kuvugira umwami Yesu Kristo selon icyo uri hubazwa rero izi ntumwa mu mbaraga za mwuka wera bari barabihawe cyane hanyuma arabasubiza rero tubona ntabwo twabona uko dusoma nibyo duhagarika ariko ndagira ngo mbabwire yasobanuye ibintu bitatu yaregwaga mukuri yerekanye neza Yesu Kristo wari we yerekanye Yesu wari we ndagira ngo mbibutse ko Yohana Petero nako mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu yari yarabivuze reka mbabwira ahantu yigeze kuvuga ibya Yesu ni ku byakozwe n'intumwa gatatu kuva ku murongo wa 22 ngo Mose yaravuze ati umwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanje nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu uyu mugabo Stefano ariho araregwa ko agiye guhindura system iriho araregwa ko azanye ibintu bishya araregwa ko ubuyobozi abakuru abatambyi abayobozi mbese byose agiye kubihirika amakuru yatangiye yerekana neza ati ntabwo ari bishyashya mvuze ariko ati uwo Mose muvuga n'amategeko ye niwe wa mbere wavuze ngo Imana izahagurutse umuhanuzi umeze nkawe muzamwumvire icyo ngicyo arabanje arakibabwiye ati Uwiteka azabahagurukiriza undi muhanuzi ikindi kintu cya kabiri kugira ngo asobanure neza aho bituruka avuga amateka guhera kuri Aburahamu yavuze abagabo batatu mu bapatriarche avuga abantu batatu bakomeye b'inkora mutima bariya bagabo bemeraga ko bakomoka kuri Aburahamu bariya bagabo bemeraga Yakobo bemeraga Isaka bemeraga Yozefu bariya bagabo bemeraga Mose abaturukiriza mu mateka ababwira ukuntu Aburahamu yabaye umugabo wanzi yo statu quo ibyo bintu bira ahaguruka iwabo mu kwizera ahaguruka atazi yajya yumvira iyo mana bavuga basenga asobanura ibya Aburahamu arabimanuka neza arabereka neza basobanura ukuntu Aburahamu nyamara yakoze ibyo Stefano ariho akora Aburahamu niwe wa mbere wabikoze yigira imbere avuga Yozefu avuga ubuzima bwa Yozefu avuga ukuntu Yozefu yanze kuva ku isezerano kugeza igihe byamuvuzweho bisohora ndetse bene wabo bose abavandimwe be bakaza gukirira kuri we nkuko byari byaravuzwe kandi baramwemeraga bari babizi ko Egiputa bayigezemo kubera Yozefu ndetse Yakobo akaza gusaza bakamwimura amagufa yo kajyana ibyo bintu byose bari babizi ariko akabereka abantu bose babanje ko bari impindura amatwara nabo bari mu mpindura amatwara arizo ariko avuga zasohoye agera kuri Mose avuga Mose ukuntu yahunze Mose yahunze ikireka mvuga ikigiki kuri Mose Mose uwo bavuga Mose yanze kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo muraza ayo mateka atangira yidefanda atangira huzagurika ariko Imana iza kumusanga i Madiyani noneho iramuhamagara imwambika imbaraga iramubwira iti ndagutumye abasobanurira ayo mateka neza avuga ati nyamara hari abantu bambanjije bagiye bumviriye Imana mbabwira kugeza noneho hageze kuri Yesu ariho azira arababwira ati Mose ubwe yaravuze ibya Yesu noneho barwanaga ku rusengero mbabwira andi mateka barwanagaho ngo urusengero yarututse ngo yavuze yuko urusengero rw'Imana ati nkuko umuhanuzi Yesaya yabivuze kandi Yesaya yabivuze muri Yesaya 66:6 bene data ngira ngo namwe murabize ko
mwazanyubakira nziki mwa bwoko bwa Isiraeli ijuru ni ryanje isi ni birenge by'intebe ni intebe y'ibirenge byanje ni yihe nzu nakwirwamo ni yihe nzu yashakaga kuvuga iki nta rusengero ruwa twebwe turabizi Paulo yarabivuze mu Bakorinto ba mbere ni twebwe nzu y'Uwiteka ibyo byose Stefano umwuka wera yari yarangiye kubimuhishura nta rusengero ubu naha ngaha turi iyo tudahari ikihagira urusengero nabera n'abantu baje bikoreye Yesu n'umwuka wera naho ubundi tudahari ni inzu rwose ni inzu nk'izindi zose ingoro y'Imana ubuturo bw'Imana ni wowe nanjye ibi bintu Stefano abihishuriwe n'umwuka yari yarangiye kubyizera noneho ibyanditswe byose biri clair ariko mwibuke ko Paulo yaratarandika iki cyanditswe tugendera mu ngumu ntimuzi ko muri ingoro y'umwuka wera ngo nimuzi yuko muri ingoro y'umwuka wera Paulo yaratarabyandika ariko aba bantu bahishuriwe n'umwuka wera bari barakuri ibyanditswe byose bisigaye bisobanutse cakarungwaho umwuka wera naza azabasobanura ibyo navuze byose umwuka wera naza azagenda ashyira le point sur les i uziko mwuka wera ari uduha gusobanukirwa ibyanditswe ntabwo asobanura abigisha gusa mwuka wera gusobanurira neza ngo burya mvuga ibi ngo navugaga ibi mwuka wera guhuriza ibintu mwuka wera ajya guha gukora ikintu ukagikora utazi naho cyanditse muri bibiliya umunsi umwe akazaguhuriza ngo buri rya mikorere cyangwa kirya kintu ukora cyanditse aha dore ijambo rigihamye mwuka wera ni umunyabwenge mwuka wera azi Genèse kugera muri Apocalypse azi n'ibirenze azi n'ibitaranditswe muri bibiliya Yesu ashimwe cyane uyu mwana rero Stefano arabivuga yuzuye umwuka n'ubwenge arababwira muzi ko batamwinterompaga rekada ntibigeze bacicika bamucicikisha baramwumva icyanyishe rero aza kugera ahantu ababwira ya magambo ya Petero na Yohana atuwo mwisha ati ni mwebwe reka tuhasoma ariko aho ni vers la fin ni mu mpera reka nze mpa bashakire kugira ngo tuhagere neza aha 51 yemwe abatagonda ijosi mwe abatakebwe mu mitima no mu matwi iteka mu rwanya umwuka wera uko basekuruza wanyu bakoraga niko namwe mukora ninde mu bahanuzi basekuruza wanyu batarenganije bisha bavuze ibyo kuza kwa wa mukiranutsi bitari byabo none namwe mwaramugambaniye muramwica kandi arimwe mwahawe amategeko n'abamarayika nti mwayitondira ngo babyumve batyo bazabiranwa n'uburakari bamuhekenyera amenyo ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana icyo nshaka kubabwira bene data arongera nawe arabashinja asubiye mu magambo arabashinja nimureke tubyite gushinja mu isi yacu uyu munsi twabyita gushinja ariko ntabashinja aravuga ati kuva kera nuko mwabaye ntabwo mwumvira umwuka wera mugonda ijosi bene data kutumvira umwuka wera niki bariya abantu ntabwo basobanukiwe ibyo bakora ariko kugonda ijosi ntitwumvira umwuka wera ni ukudakurikira umujya w'ibyimana ikora ni ukudahishurirwa Imana iri kuki Imana irashaka iki kuko buriya mu bihe byose haba hariho iby'Imana ishaka haba hariho iby'Imana iriho ikora noneho mu bihe byose hagiye habaho abantu barwanya umwuka wera batabizi Imana ikabiriho irazana ibintu Imana ikabiriho irahindura ibintu Imana ikarirashyiraho imikorere kandi abayoborwa n'umwuka bakabasha kudiseri n'ibihe by'Imana arababwira ati kuva kera nta na rimwe mujya mumenya igihe cy'Imana nta na rimwe mujya musobanukirwa aha nanjye mpagarariye inshuti z'umusaraba muzi ko burya atari ibanga ry'abantu bakomeye kumenya ibihe by'Imana ubu kuva covid yabanongere mbibutse kugeza uyu munsi umuntu wese usenga yaba umwana yaba umuntu mukuru yaba uwize yaba utarize kereka utareba ibihe no mu ijuru byarahindutse hari iki Imana iriho Imana yemeye ibiba
Imani profise ibyabaye kugira ngo ihindure ibintu byayo ibijyana aho ishaka kere kudasenga ngo abibone. Hahirwa umuntu wese ujya mu masengesho akavuga ati Mana ibihe byawe simbirati. Sindati icyo uri gukora ku isi. Ngendane nawe mu murimo uri gukora ku isi. Imana ifite ibyiri gukora. Imana ifite ibyiri gukora. Imikorere y'Imana nshobora guhagarara nkababwira ngo ijambo ry'Imana ntiryahindutse. Ariko Imana mu gihe cyatanzwe, mu gihe kiriho, biraza kugaragara neza ku Imana ifashe iki gihe nayo ngo ihindure ibintu bimwe. Imana idufashe cyane. Bariya abantu rero nabo ibintu byari byahindutse. Vuga ngo ibintu byahindutse, ibintu byari byahindutse. Ndagira ngo ngufashe ibintu bijya bihinduka. Ariko ntaho umva kuri bo bari muzasabwe, bari mu isezerano rya kera, bari mu butambyi bushaje, bari mu bintu bishaje, Imana yahinduye shwi. Noneho iteka kutamenya igihe cyo kugendererwa, vuga uti igihe cyo kugendererwa. Kutamenya igihe cyo kugendererwa, kutamenya igihe cy'Imana, byatumaga iteka barwanya umwuka wera. Iteka byatumaga hari abantu barwanya umwuka wera, nibyo yababwiye rero. Ati kuva kera nabahe banuzi mutishe. Kuva kera na basekuru wanyu barwanyaga iteka move y'Imana. Kubera ko nta gushaka kumenya iby'Imana kwabaga guhari. Mwene data ndagira ngo nkubwire. Jyuba umukristo uba hafi y'Imana kugira ngo mwuka wera kuyobore ajye kubwira impinduka ziba mu buzima bwawe. Akubwire kugira ngo utarwanya ikintu Imana iri gukora mu buzima bwawe. Kuko umuntu charnel ne conçoit pas les choses de Dieu. Umuntu w'umunyamubiri kabone nubwo yaba umuntu w'Imana arwanya Imana atabishaka atabigendereye ntamenye iby'Imana iri gukora. Kuva kera rero Yesu yigeze kubwira abantu b'i Yerusalemu ati Yerusalemu nakugirane ni kangahe nashatse kukurinda ati nkoko inkoko irinda imishwi ikayitwikira atari kuzi ko wananiye ati même le temps ya visitation uti siko nigiye nakugendera utigeze usobanukirwa. Bakundwa umuntu utazi uyu mwuka, umuntu utaba hafi y'iby'ijuru n'ibyizerwa ntamenye ibihe by'Imana. Acikwa n'ibihe by'Imana mu buzima bwe, akajya gosha Imana ijya droite, akicara Imana yahagaze, umuntu utagendana n'Imana ntamenye ibihe. Ndagusengera nisengera mu izina rya Yesu. Muri aya masengesho, uvuga uti nta nubwo ari ibya pasiteri iri, nta nubwo ari iby'abashumba bavuga, no, nkwiriye kujya menya ibihe by'Imana. Jya upalpa, jya usensinga umwuka wera, jya wumva umujya w'Imana, jya wumva umujya w'ijuru, ugendane n'ijuru, kabone nubwo utagira detaye. Ariko Imana ishobora kukumvisha, ariko hari impinduka, hari ibintu biriho bihinduka mu buzima bwanjye, hari ibintu numva Imana iriho inyerekezaho, bikagusukuma ukajya mu masengesho, gusobanuza neza ibyo bintu. None ukajya gusobanuza. Ntukagende nk'utagira ubwenge. Niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ne sois pas inconsidéré. Ariko rachete le temps. Mumenye igihe. Aba bantu rero icyo Stefano yababwiye ati nuko mwabaye na basokuruza banyu nuko babaye muhora iteka murwanya ibikorwa by'Imana. Murabizi iteka abantu batari abanyamwuka cyangwa iyo tutari mu mwuka reka nivuge nanjye. Tutari mu mwuka ntitumenye igihe cy'Imana. Noneho risque nuko turwanya Imana. Nibiriho bikorwa dukurura ibintu byarangiye, dukurura ibintu byatunejeje, dukurura ibintu byigeze kumera neza, petetre byari by'icyumweru kimwe, tukaba tubikubisaho, bitagaragara ko ari bibi, ariko kumenya Imana, no kugendana n'Imana, bizatuma umwuka wera naza, nazavuga kubwe, hallelujah, azavuga, azabara page n'ijuru. Kuyoborwa n'umwuka rero no kubara page n'ijuru. Aba bantu rero niryo kosa bakoze. Arabibabwira ati nkubu kuki mutabona ko wa Yesu wa hano wari we uri gukora ibi kuki mutabibona arangije yizurira umwuka urumva mu gupfa kwe umva Imana izabahe gupfa neza nk'abakiranutse bene data bakundwa mbega byiza mu gupfa kwe yireberaga mu ijuru yibonera ihishurirwa nigeze kumva umukozi w'Imana uherutse gupfa ndabyibutse reka mbibabwire uherutse gutaha yo ngico yaravuze ngo hari umwe yatangaga témoignage y'umwe mu bakozi be n'ubu ngo ariho wapfuye arapfa umva ngo arapfa neza ngo bo organize funeraye atumva nari impari
yarapfuye rwose asobanura n'ukuntu yapfuye ati tworganiza amara iminsi itatu tworganiza funeraye ati kera kabaye tujye kubona tubona umubiri we uraje urakangutse ati rero ibintu yabonye uwo muntu rero n'uyu munsi ariho aho yatangiraga temonyaje yavugaga ko ariho ati numukozi w'Imana iwacu n'umushumba ati mu bintu yabonye ati yatambagiye ijuru Yesu aramufata ngo agera abona ukuntu yabonye Aburahamu agera kuri Yesu agera pardon kuri Stefano ngo aramubwira ati Stefa ati mbwira ati hanyuma none ura ngo Stefano aramubwira ati nta kintu nigeze numva nta by'urupfunze ati kuko burya nagize ntiyanirebera umwami Yesu mbona ubwiza bwe mbona ibintu sinigeze menya uwo ni umuntu ki ateste ibintu yabonye Stefano uyu rero yari ibereye mu munyenga Stefano yiboneye ijuru ariko mbere yuko ava mu mwuka icyo ndangirizaho ni iki ngiki ati mana ubababarire bababarire kuko batazi ibyo bakora ibyo biri mu mirongo yanyu majisto ngo mana ubababarire data bababarire ntibazi icyo bakora ndashaka kubabwira bene data mu buzima bwawe ngo arapfuka amavuga ijwi rire mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga cyo arasinzira nuko Sauli na washima ko yicwa Sauli nyine duherutse kumwiga mwene data mu buzima bwawe wandika iki kintu Petero ariho ashinja bari abantu yigeze kuvuga ngo yego mwabikoze mutabizi kandi koko bene data buriya mu buzima bwawe iteka jusiga karyango ko kubabarira umuntu wakoze nabi ubireba iteka emera yuko Imana niyo mucamanza wica urubanza saba Imana uti babarira bari abantu niyo wavuga uti babikoze babiza umukristo umwana w'Imana asabira abandi imbabazi noneho Imana mu ijuru ikaba ari ijija iti nta mbabazi bakwiye ariko wabwirwa n'iki kutabaha imbabazi mu buzima bwawe ntugatekereze na rimwe ngo babikoze babizi uyu abikora abizi uyu birekera Imana rero nshuti z'umusaraba turarangije nicyo ngicyo twigira kuri Stefano mbega kumenya ijambo mbega umwuka wera uhishura amateka guturuka kuri Aburahamu Yosefu Mose Yesu mbega mwuka wera ukurura ibyanditswe akaza na Yesaya mbega umwuka wera wigisha mbega umwuka wera utuma umuntu atagira ubwoba mbega umwuka wera utuma umuntu mu kinyarwanda bavuga ngo akagira ihanjagari agahangara mbega mwuka wera mbega umurimo wa mwuka wera mwene data ndakwifuriza kuzura umwuka wera ugatinyuka kuvuga iby'ijuru rivuga ugatinyuka guhamya iby'ijuru rihamye ibindi uba umuswa ku bindi uzibera umuswa uvuga iby'umwuka avuga uvuga ibyo mwuka yavanye mu ijuru unabishishikarira ubibazi mana jyunshyira arapaje kubyo ushaka mana jyumfasha ngendane na mwuka wera jyumfasha ngendane nawe ibyarangiye biba byarangiye ibyo ugezeho abari byo mbaho ibyo ugiye kujyamo abari byo ninjiramo ne gukererwa rwose mu izina rya Yesu Kristo ngiye gusenga Imana ikintu ngiye gusaba ucyumve kugira ngo ubashe kuvuga ngo amen ariko uyu munsi hitwe uyu munsi iminsi irindwi irarangiye turi mu masengesho ndakwinginga igihe cyose uvuga uti mwami nyuzuza imbaraga z'umwuka wera kandi imbaraga z'umwuka wera ntabwo ziza ari umwuka gusa narabibabwiye si umwuka ni ubushobozi ni imbaraga ni impano ni uguca bugufu kumvira ijambo kumvira umwuka kugendana na mwuka ntabwo ari ibintu byo kwishima gusa ngo wawumviye watitiye wavuze indimi no ntacyo byakumarira gutitira kubira icyuya kumara amasaha usenga mu ndimi ni byiza ariko niba bitagusiga wumvira ukuri wumvira ijambo ry'Imana wahindutse jya wibaza kuri uwo mwuka umwuka wera hamanya n'ijuru umwuka wera araguhindura umwuka wera guha ubushobozi bwo guhinduka umwuka wera guha ubushobozi bwo kuba uw'Imana ishaka ngibyo ibimenyetso bya mwuka wera uko niko gusigwa uwundi mwuka ushobora kugusigura aho umwuka uguha Imana ariko ukibera iyo uwo mwuka uzajya uwubwira utoya
umwuka agomba gutuma numvira ijambo agomba gutuma ndekura ibyo nari mfasheho umwuka wera nyigisha kugendana n'ijuru umwuka wera mpakumenya ibihe by'ijuru mana data mu izina rya Yesu uyu munsi turacyari imbere yawe tugusaba ngo suka imbaraga z'umwuka wera wabwiye intumwa ngo mugume hamwe mugume mu mwanya umwe mutegereje ibyasezeranijwe ibyasezeranijwe n'iki imbaraga muhabwe imbaraga Mwami Yesu ijambo ryawe rinyereka neza cyane ko nawe kugira ngo uhabwe imbaraga kugira ngo ukore umurimo wari watumwe ku isi imyaka 3 n'igice wagiye mu butayu urangije wambikwa imbaraga wambikwa imbaraga kugira ngo ukore umurimo watumwe kugira ngo urangize mission yawe kandi uyikore neza wambitswe imbaraga za mwuka wera Mwami Yesu uko wambaye imbaraga natwe turi imbere yawe tugusaba ngo izo ni zambaraga dusaba imbaraga za mwuka wera imbaraga zidushoboza kuba abana bawe imbaraga zidushoboza kugendana nawe imbaraga zituma twumva ijwi ry'Imana tukarigandukira tukaryumvira imbaraga zituma dushobora gukora imirimo y'Imana twuzuye umwuka wera imbaraga zituma dutinyuka abatugisha impaka nka ba Stefano na ba Petero imbaraga zituma tugira amaso abona tukagira discernment tukarondora imyuka imbaraga zituma abafite impano zitandukanye ababasha gufasha ababasha mwami kwitangira abandi abazi kwigisha abavuga butumwa imbaraga zituma impano zigaragara mu itorero izo mbaraga za mwuka wera turazishaka tubatize mwuka wera tubatize mu mbaraga z'ijuru tubatize turagusaba dusukeho imbaraga cyane umuriro mu itorero cyane umuriro mubera cyane umuriro mu bakristo bariho baguhamagara cyane umuriro mu mitima yabo manuka mu miryango shoboza abagore mwami guhindura gahunda bari bafite shoboza abagabo mwami guhindura imitima mibi bari bafite fasha abantu kuguma hamwe babishojwe na mwuka wera kuko mwuka wera uvuga iby'ijuru rivuga ubwira umugabo iby'ijuru rivuga ukabwira umugore iby'ijuru rivuga ntabwo ushobora kuvuga mu ijuru ngo divorce ntabwo ushobora kuvuga mu ijuru ngo kwisohokera muri urwo rugo mu ijuru muvuga kuhaguma mu ijuru muvuga kwihangana mu ijuru muvuga guhinduka mu ijuru muvuga gukundana mu ijuru nibyo bavuga Mwuka wera mpindurira aba mama mpindurira aba papa mwuka wera garura abana mu rugo tanga imbaraga zireka urumogi tanga imbaraga zireka ibitabi tanga imbaraga ziva mu busambanyi tanga imbaraga ziva mu bukubaganyi uzuza umwuka wera wuzura abo bana bahazwe n'urukundo rw'ijuru bahage buzura urukundo rw'Imana ibindi byose birafedinga biravaho ibindi byose biracuya biraza kubura ibara mu izina rya Yesu Kristo ibintu bigezweho biburi ibara Social media zibeshya biburi ibara zikoreshwe kuba impamvu nziza mu izina rya Yesu Kristo mwuka wera hindura imitekerereze y'abantu ejo waratwigishije ngo kwihana n'uguhindukira hindura imitekerereze y'urubyiruko hindura imitekerereze y'abanyetorero hindura imitekerereze abantu bave mu bitabapfu mu bintu bidafite umumaro mu bintu bidafite kubaha ubugingo bashimikire gushaka ikijuru rivuga urakoze mwami wanjye urakoze mwitorero mwami uzuza umwuka wera abayobozi twese mwami izindi mbaraga ukundi gusigwa ukundi kugendererwa mwami watubwiye mwami Imana ishobora byose ejo waratwigishije ngo abantu buzuye bari mu mpano zabo ngo umurimo waragutse ibintu bimera neza mwami suka impano fasha abantu guhagarara mwami mu mazamu yabo mu myanya yabo itorero rigende ryaguke abantu babe benshi aba baservi babe benshi abihi ijambo no gusenga bari kore batuje abagabura abagabure babikunze ijambo ryawe riravuga mwami ngo buri murimo buri wese ukore ngo selon la mesure ngo ya foi wamuhaye ku gipimo cyo kwizera wamuhaye ushimwe uhabwe icyubahiro ushimwe uhabwe icyubahiro ndakwereka iminsi 3 isigaye imbaraga zawe zize ku bwinshi mwuka wera ku bwinshi mwuka wera uvuge usobanure wigishe uteshe urandure wuzuza abantu imbaraga ubahe gukunda iby'ubwami nsenze nize mu izina rya Yesu amen icyumweru cyiza twese amen